Ni yindi salama ikorwa na Joyland. Hanyuma yahawe icyangombwa cyo gukora izi jus, ariko yiyongereraho na steel. Ibi ngibi ntabwo byuzuye ubuziranenge ukurikije aho bikorerwa n'isuku. Ngira ngo mwayibonye, izi zose ni produit za salama. Dusaba abantu ko bazikura ku isoko, icyo ni kimwe. Hanyuma rero muri ya operation twafashe n'urumogi. Urumogi, izi ni impagararizo. Ubundi twafashe ibiro bigera kuri 70 mu gihugu hose. Aka rero ko kaba gapfunyitse uku nguku, twagapfundiye ngo murebe. Ubwo ni ukuba bagapfunditse, bakita ngo ni Subaru, mu ndimi zabo ngo ni Subaru. Urangura akarangura bitanu, Byo mu Nyarwanda. Hanyuma akagenda nawe akagacamo uduce, agafunga utundi tundi tugera nko kuri dutanu cyangwa turindwi, nawe agacuruza. Urumva ko umuntu wacuruje aka ngaka nawe yakaranguye bitanu, aba ari bukungukeho. Urumva uko babikora. Ibi byose byarafashwe, ibi ni ibigomba kwangizwa. Ibindi mubona hano, aya ni amavuta. Atukuza. Aya ni amavuta atukuza uruhu, ntabwo byemewe. Ibi ntibyemewe. Aya ni amavuta atemewe ku isoko, muyafotore neza. Iyo ureba nk'iki ngiki, ukareba uko baba babipackaginze, ushobora gukeka ko ari original. Ari original, ariko aya ni amavuta atemewe ku isoko ry'u Rwanda. N'aya yose mubona, n'aya masabune. Aya ni amasabune. Ntafunze neza se? Afunga neza. Besiko. Hanyuma ikindi hano, Ya. Iyi ngiyi ngo ni One Sip Gin. Kamuhita upfa. One Sip, wumvise n'izina ryabyo ngo One Sip, muri make ni intama imwe. Uhita upfa. Ugahita urangira, nicyo bivuga. Hanyuma rero igitangaje kuri iyi ngiyi, usanga barazifunze mu makarito y'inganda zemewe gucuruza, ugasanga Nk'iyo ngiyo ni iya NBG. Yes, iyi ni NBG yemewe, ugasanga niho babipackaginze, babishyize. Wowe rero ugakeka ko aribo bazigize. Urabona ko ariho biri. Ibi rero nabyo byo ni umwanda rwose, nta nubwo wamenya ngo ni bwoko ki. Ni ibintu by'umwanda aho ngaho bafata. Nta nubwo izi packaging mu binyobwa zikenewe, ngo Imanzi, bafite n'amazina bita uko babyishakiye. Hanyuma ikindi hano, iyi ni impagararizi mubona. Ibi ngibi ni ukubyitondera. Iyi ni iya ethanol, mutagira ngo ni amazi. Iyi ni iya ethanol, ethanol bashyira muri ubu bucupa, bakagurisha ba bantu bakora bya bintu ngo ni ibyuma, ngo ni ibuye, ya mazina yose urabyumva byonyine. Iyi ethanol, no kuvuga ngo igiye gukoreshwa n'umuntu utabifitiye uburenganzira, uko abikora utabizi. Ibi rero ni ibintu tutagomba kwihanganira, tugomba kurwanya. Nta nubwo byemewe. Umuntu wemerewe ethanol kuyikoresha ni umuntu ubifitiye ibyangombwa. Nawe uyizana aba agomba kuyigurisha umuntu ubifitiye ibyangombwa, ntabwo ari buri muntu wese. Naho ayibika, aba agomba kuyibika ahantu idashobora guteza akaga. Iyi ngiyi iramutse ifashwe n'umuriro, ahantu haraka bigacika. So ku buryo bw'umutekano w'abantu, public order, ku buryo bw'ubuzima bw'abantu babiconsoma, nabyo ni ikibazo gikomeye. Tuza hano rero, ibi ngibi byakuwe muri Sky Broil hariya i Masaka. Urwo ni rwa ruganda. Biratangaje we rwose, ngira ngo ibi biratangaje. Heineken bashyizemo ikintu kimeze gityo, agacupa ka Heineken. Ni imyanda yose bagiye bararuza, ibintu byose bagenda bararuza bagashyiramo. Uyu we rero rwose ntahitamo icupa, afata icupa ryose bakuye mu iyarara hose, akazana bagapackagingamo. Dore ibi ngibi nayo ni amasukari ateye atya, yego. Nabyo ubibonye ushobora gukeka ko ari isabune. Isabune. Ibi ni amasukari, nibyo biba bitemewe. Ikindi, kariya buriya kariya niko kamashini akoresha apfundikira. Kariya ni akamashini ashyiramo ibi byose, agapfundikira, agashyira ku masoko. Reba, tekereza uruganda rushobora kuvuga ngo rudafite ubwoko bumwe bw'icupa bashyiramo ibintu ibyo ari byo byose n'amazina yose, umwanda. Ibi rero nibyo tugiye, ibi rero nabyo ni bya bindi bita ngo ni mélasse. Ibi biri muri aya majerekani, ibi ngibi, ibintu by'umwanda byose. Abantu rero bagira amakenga, bamenye ibyo banywa rwose, barinde ubuzima bwabo, kuko nk'inzego za leta ntabwo tuzabyemera. Ikindi, ba rwiyemezamirimo rwose turabasaba ko kuba uri rwiyemezamirimo, ukeka ko utanga imisoro, uvuga ko wasoze, uvuga ko wishyura mutuelle de santé y'abaturage, utanga n'akazi, ntabwo biguha ubudahangarwa. Ibi ndabivuga nk'isomo twakuye muri bariya bafashwe bari bafite ubwishingizi bwinshi, ngo muramfungira muzi amafaranga nashoye uko angana. Ibyo ngibyo imbere y'amategeko ntacyo bivuze, ntibiguha ubudahangarwa. Nubwo waho washora angana iki, ugatanga akazi, ukishyura mituweli, ntukurikize amategeko, tuzabifunga. Utinda kuri iri soko rero, utinda kuri iri soko rya business, ni uko ugomba kubahiriza amategeko, ubuziranenge, kubahiriza amategeko ba regulator bashyiraho, ndetse n'amategeko igihugu gishyiraho, kugira ngo Abanyarwanda bagire ubuzima bwiza. Asante sana. Asante. Genda zisubira muri ino operation, uko mugenda muyikorera nyine igishira. Okay, amayeri niyo warumbajije. Amayeri bagerageza kugenda bahindura amayeri. Amayeri cyane cyane twabonye bahinduye ni ukugaragaza ahantu heza, bakabona ibyangombwa, ariko bakagira uburyo bihisha inyuma, bagakora ibindi bintu bidakurikije amategeko. Mwabonye nko kuri ariya mafoto, iyo winjiye kuri reception ni ahantu hasa neza, ubona inganda zimeze neza, ariko iyo ukomeje urebye aho ngaho, ukagarukira aho ngaho, ushobora kuba ati uruganda rwose ni rukora neza. Ariko twebwe nk'inzego z'umutekano tuba tugomba kujya kure. Burya ibishashagirana byose si byo Zahabu. Zahabu. Tukajya rero inyuma, niko kujya inyuma hariya, tugasanga ndetse abantu uburyo bakoresha ntawe ushobora, n'umukozi n'umwe ushobora kuba yamena ibanga. Aho binjirira rero ntushobora kuhamenya kereka ufashe igihe ugasuzuma neza. Ese ni umuturage wabahaye amakuru? Oya, ni mu buryo bwacu nyine bwo gushaka Ibyo amakuru. ni ibanga. Zisubira. Amayeri bakoresha mubona yisubiramo? Aho bagenda bahindura, kuko urumva ayo bakoresheje ubwa mbere siyo bakoresha ubu ngubu, kuko abazwi. Dogita, hano ni muri Kigali, ariko se mu ntara ko hari abaturage tubona amaso yarahishe banywa tuno tuntu tw'utuyogaho, naho mwaragize? Operasiyo yakozwe mu gihugu hose. Ariko kuko nyine twahuye namwe hano i Kigali, ibi ni impagararizi, ni sample ya bike mu bintu byinshi byafashwe. So operasiyo ni mu gihugu hose, ntabwo ari mu Kigali, kandi zagumye gukorwa mu gihugu hose. Icyo dusaba abaturage, baduha amakuru. Sante.